Amena ariko nta n'icyo bitwaye, nta n'icyo bitwaye. Buriya habaga igihe bibaye ngombwa ko umuntu ajya mu cyumba cy'amasengesho, ahubwo ni uko ntamenyeje ko iteraniro rirabera aha ngaha, ariko mwihangane, mwihangane. Amen. Ubu dushaka twakomeza, hano hari icyumba cy'amashengesho, ariko ntacyo bitwaye. Twahagarukiye aho Nowa yahabwaga iki isezerano, tuja mu cyumba cy'amashengesho tuvuye guhugurwa, tugiye gukomeza tureba urubyaro rwa bene nde? Bene Nowa. Ubwo ni urubyaro rwa Nowa nibwo tugiye kureba. Uru ni rwo rubyaro rwa bene Nowa: ni Shemu na Hamu na Yafeti. Babyaye abana hanyuma ya wa mwuzure. Yafeti na Hamu na Shamu, oya, ni Shemu. Nyuma y'umwuzure babyaye abana, kandi mw'abo bana natwe turimo mu buzukuru babo. Bene Yafeti ni Gomeri na Magogi na Madayi na Javani. Okay. Javani na Taburi ni na Mesheki na Tirasi na amazina ra. Bene Gomeri ni Ashikanezi na Rifati na Togaruma. Noneho abo ni bene Gomeri, ni batatu. Tugeze kuri Javani. Javani ni Elisha na Turushishi na Kitumi na Dodanimu. Maye, abo nibo bagabiwe ibirwa by'abanyamahanga nk'uko ibihugu byabo biri, umuntu wese nk'uko ururimi rwabo rumeze, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amahanga yabo ari. Bene Hamu ni Kushi, Misirayimu, Puti na Kanani. Abo ni bene Hamu. Bene Kushi ni Seba na Havira na Sabuta na Rama na Sabuteka. Hey. Ni hatari aya mazina rero, nimba ari amanyarwanda, nimba ari amaturukiya, buri kunshaka. Bene Rama ni Sheba na Dedami. Dedami. Aya mazina utasomye ntabwo wayasoma. Kandi Kushi yabyaye Nimirodi, atangira kuba umunyabwoko mu isi. Yari umuhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka. Nicyo gituma bavuga bati: "Nimurodi wa muhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka." Igihugu yimyemo ubwa mbere ni Babeli na Ereki na Akadi na ni Karune mu gihugu cya Shinari. Hayi. Babeli ubwo si Babiloni. Babeli ubwo ni Babiloni. Aya mazina ntabwo ari amanyarwanda. Ava muri icyo gihugu ajya mu Ashuri, yubaka i Nineve ni. Rehoboti n'Ikala. Ampaye ni Reseni iri hagati y'i Nineve n'Ikala. Aho niho wa mudugudu ukomeye. Misirayumu yabyaye Abarudi na Banami n'aba Rehabi n'aba Futuhi n'aba Patisuri n'aba Kasiruhi. Mpaye umenya ari Abayapani, nibo bakomotsweho aba Filisitiya. Amaye bigiye bisobanuka. Yabyaye Abakafutori. Bakimara gukomoka Abafilisitiya, abyara n'aba Kafutori. Twagiye tugeze kuri Kanani. Kanani yabyaye imfura ye Sidoni na Heti. Yabyaye Abayebusi n'Abamori n'Abagirigashi n'Abahiva n'Abaruki n'Abasini n'Abanyarudayi n'Abasemari n'Abahamati. Ubwa nyuma umuryango w'Abanyakanani irakwira. Imiryango y'Abanyakanani igenda ikwira ahantu hose. Urugabano rw'Abanyakanani rwaheraga i Sidoni, rukagenda rwerekeje i Gerari. I Sidoni rukagenda rwerekeje i Gerari, rukagera i Gaza, rukagenda rwerekeje Sodomu n'i Gomora na Adima Siboyimu, rukagera i Resha. Abo ni bo buzukuruza ba Hamu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, nk'uko ibihugu byabo biri, nk'uko n'amahanga yabo ari. Shemu mukuru wa Yafeti, sekuruza w'urubyaro rwa Eberi rwose, nawe abyara abana be. Shemu ni Aremu na Ashuri na Arupakisadi na Ludi na Aramu. Abana ba Aramu ni Usi na Uri na Gateri na Mashi. Arupakidasi yabyaye Shera, Shera yabyaye Eberi, Eberi yabyaye abahungu babiri, umwe yitwa Pelegi kuko mu gihe cye arimo isi yagabanijwemo, kandi murumuna we yitwaga Yokitani. Yokitani yabyaye Arumodadi na Hasarumaveti na Yera na Hadoramu na Uzari na Dikira na Ubaru na Arumayeri na Sheba. Ayo aya mazina muzayakurikiranya buzavamo iki gitebo tugisimbye, ariko ntaco. Nuko Uwiteka yagize ute? Yadutumye kandi mu byakera na Ofiri na Havira na Yobabu, abo bose ni bene Yokitani. Urugabano rw'igihugu cya rwiheraga ni Mesha, rukagenda rwerekeje i Sefari, rukageza ku musozi w'iburasirazuba. Abo nibo buzukuruza ba Shemu nk'uko imiryango yabo igize ute iri, nk'uko imiryango yabo iri, uko indimi zabo ziri. N'ibihugu byabo uko biri n'amahanga yabo. Iyo niyo miryango ya bene Nowa nk'uko yabyaranye mu mahanga yabo. Muri bo niho amahanga yose yagabanijwe mu isi hanyuma ya wa mwuzure. Abo bene Nowa nibo bagabanyijwe isi, bamwe baba amahanga, abandi baba agandi. Abo bari bene nde? Nowa. Imana inyuranya abantu indimi. Ikimara kubagabanya imigabane, yahise itangira kugira ute? Kubanyuranya indimi. Abayafeti bavuga ukwabo, n'Abashemu bagira ute? Bavuga ukwabo. Ubwo ndaje tugira ute? Ndaje turebe uko Imana yabagize ute, yabahinduranyije indimi. Subscribe. Uzijoro kugiye guseka. Muri gororombere, muri gororero. Shyiramo katinga katinga.